Ndashima databukwe ndashima n'amabukwe ngo ariko cyane cyane ndashima uwandongoye. Yavuga gitare giteje umukono umukobwa kimwe kimurinda kugumirwa, umusaza kimwe kimurinda amazi, n'umukecuru kimwe kimurinda iminkanyari. Hembe mucumurusha kwiziragira cyane waburera burera abana iwabo wabeza urahura komeye. Ubwatsi buryohera inka n'ubw'amanzira nzirima no tuma neza n'ubw'amahindura. Hembe mucumba yagiye impaka barasura kure hasi uramye dakora ku musaya gakoma rutendere maze reka isi isigare usibane. Njye ndi umutahira nzazishora nzazahura kandi nzaziba. Naho muraho bakomeza mwaje kudukorera mukaduherekeza kugira ngo tuze gukora providence. Muraho basangwa beza muje ubwe mushongoye n'ubukaka burese nereze ikiganza mugenzi we ngo twakweza ashimwe. Maze ronge tujye kubana muri iki gitaramo zari kitatira cyatwahirwa nayo tatenda terana cyabakanga n'umukanguzi w'amacumu. Yashitse ubwenge ku kivivi na kuri mbuga nanywanye na nyaruzi aramanga bikino makwazo icumu ry'ubucuzi za gucuka cuzi bacuze mweto wanjye so none n'ubukombe naravuye mure mu nyana zinya ngeze bwana cyambwe mu mpinga z'ubusozi muke n'abanyamanga nakoze mu mitana nibwira tarazi n'umugabo Imana yagaye inganzo y'ubusizi inganzo inshimyi inganzo nagiye nsiga nerekeza mu Kinigi nsanganizwa n'abasare basasa inzobe bampa inzoga mbima inzira nihwitirwa rasibizi ntibazanyemera. Najya gusoza urugamba mu mpinga rugutanga rwarabye batindema rugamba raneshaje aho gutaha ngumayo hendiruti kura inkota yanjye isiro rwati aje n'amazi n'ubwati iminega yamukaraga ku rugamba sinuza mu kingaje nyugariza inka zanjye gushoka ukubita agakoni ku kibuno umugore atakamba cyane tunyica umugani vu nanjye agakoni katakwica umugani dukira ngo azatarwana inka zijoke aturangire wakagawe isindakagawe aturangire wagangwe isindakangurikiza amacumu namukije amacumu mugeze habi aturi gato nanjye nicyoka ndi gato ndivubushari ndarwiga nibahandura ndatonome kikanga intare ndingo yakana ndinzovu y'imirindi nopfukamye yacika itaba nitwa Tofi Ndambaje watwarwe Tobari n'umuzi kwiziza inkera mwiha amashyi ubundi mbabwire amazina neza twaje kubakora. Ndavuga gitare giteje umukono umukobwa kimwe kimurinda kugumirwa, umusaza kimwe kimurinda amazi, n'umukecuru kimwe kimurinda iminkanyari. Hembe mucumurusha kwiziragira cyane waburera burera abana iwabo wabeza urahura komeye. Ubwatsi buryohera inka n'ubw'amanzira nzirima no tuma neza n'ubw'amahindura. Hembe mucumba yagiye impaka barasura kure hasi uramye dakora ku musaya gakoma rutendere maze reka isi isigare usibane. Njye ndi umutahira nzazishora nzazahura kandi nzaziba. Umva mbibi we bibi ya Senkaramba umuranzi wa Sharangabo. Ishongora ishoye amoko yombi mu Rwanda haruguru aza twigendagende twigiriye abakobwa yabo ngo basakozuranika ba nyina bakaguma ku ruhimbi. Ndavuga inka batazifite bakandangamira maze hasi bakitsa imitima izo nyambo z'ibigondo zigakubitira imirindi mu kiraro izindi zikavumera ziti ma hebe mukudu hebe tureture mu kuyibisa miremire urakomeye cyane ngo bayijyanye ku isoko ry'Imana bagereka 500 arabyanga bagereka 800 ati nyitwe bakampa mwari mwiza Providence nanjye mpekeye naberwe wangerewe inka y'inyazi ndinda guhunga ngo yahuranye umutana yakurikiza umutavu k'umutambagiro wa mbere yanga umugabo yanga agataka gatukura ati rusa na se rwagisusurutsa nge nzaguto ngwizi wahacu nizikamwa dore zikamwa gaca bugufi makuganye ngwizi wahacu zimora uturiti rutunga amabere abagore basiganiye kugemera acumba imfizi ntukarari insumba imbyeyi ntukarariya ebambara bambwira ngo urugamba rw'inka ruza ruzambara abashumba kirazira mama wacu yaramwirahiye imukubita ijanja njye nambaza Imana ngo urwo rugamba rw'inka ruzaze rundenge wangeriwe ngwizi wahacu ziziriza ba bakobwa b'idoridori n'idodo bamwe batuma kujya kuvumbaguza bakabanza kuvumbaguza ibijumba zikaziriza umukobwa nyiramahoyo heretse kuzitwa ngo ziragacika imirizo mu gitondo akaza gusaba ikivuguta abana be bareye ku murigo w'imyumbati wagera nuko mwumva uko mbashengega mwangeri imwe zirimo inziza n'inzira guhinyuka zirimo rutabira inka y'inzira guhinyuka zirimo na rwigema imbaraga n'inka y'umusaza Munyarubega zari zimanutse zihiwe zishoka muri rubindi zikukana amakera zarishije umuryasenge uburiryo umubaribari maze nzimanuye mpura n'umushoferi wari utwaye imodoka nuko aransuhuza cyanya amatara nshorera inkusi avugije ihoni mvuze uruvugirizo nuko namubwira ntiga wa mushoferi we ndagirana na nde yambaje kandi ni umushumba twizihiranwa iteka tugasabana inka zitimuka zanga mvuguyu indengamushuguru uzanga nkanika zari ziraye mu kumutwe umutwakazi Nyiramatabara ariko yaraduhaye icumbi sibyagira zizihiwe buca mu gitondo twimukira ibugoyi nuko uko mbataramiye ga mwamfura mwe ndazicyukije mpamagara rwa kibibi si imirambo ni amajwi nziza isoka n'abigembe z'uruhehemure Imana yarihoye ikava ku binono ikagera ku mahembe rwa mpumuza zikayicoza migozi z'uruhehemure burya ziziwe n'ikirere zitegeka ibihe by'inyambo zishakamo kibera inka zizira icyasha cy'abaswa ziri mega n'imidende zuhira Providence zuhira Inosa zuhira Yohani zuhira Notaraye ngo zitarazere gatanu zikaruhanga zikaba nziza zo mu Kinigi nazirongoye mwimo na mu Kirarungu zigenda zirisha amanzira nzira nkigira mutatira bwa Kigoma na Muyange bakobwa sasi zambagwa byayo inka ziravumera zitimo burya zizihiwe n'ikirere zitegeka ibihe by'inyambo zishakamo kibera inka ziricyasha cy'abaswa ziri mega n'imidende ziri mega n'imiringa zuhira rwogera ingabe bazitarazere gatanu zikaruhanga nimara kugira ngo murera zasanganiwe n'abakobwa basasa ibyambaza rwayo inka ziravumera zirabogaboga nibwo rateye intambwe nimara kugera mu Kinigi zigira amahembe meza atema ijoro zitera intambwe barizihirwa abasaza bari aho ngaho bazakamuka abashumba bahuza ibiganza barizihirwa bateye n'ingeri baririmba rero ya Rutebezambuga babyemeza rero mubyeyi mwiza rero reka ducutse ndabona igihe uri kunyereka igihe cyotsa mubyeyi mwiza rero ndaguha icyatsi bita inkuyo igihe cyadutwaye rimwe harimo icyatsi cy'umukunde kizatuma umuhungu wacu Innocent akunda umukobwa we Providence kabiri harimo icyatsi cy'umushishiro kizatuma izo twaje kubakorera zahora zishishe gatatu harimo icyatsi cy'umuhuro kizatuma abasore bose bo kwa Emmanuel bahura abakobwa kwa Nathanael nyakira rero iyo ni inkuyo mubyeyi mwiza. Ariko ibitugu byatsi bivana ntabwo byakwikora inzoga. Nacibwa mu bagabo rakagira Imana, ndebera mu bakobwa bawe b'amasugi bantwaze, ntambuka nishongora njya kwa data, kuko ntabwo naheka inzoga mpeke n'ibivane, nazacibwa mu bagabo kirazira. Bari kidatera cyatwahirwa nacuzirabwenge ku kivivi kuri mbuga namwe nyarozamanga bikina amakwazo n'icumu ry'ubucuzi zagucuka cuzi bacuze muheto ngeso none n'ubukombe. Data bujara umubyeyi mwiza, inka zageze mu zindi kandi zakiriwe, yihera akagasa n'ubwatsi bwazo, maze ntambuke njye mu byicaro, ntambuke nishongora, maze rero Focus uraza kunyemera gatoya nihagurukize Providence na Innocent ve muri iyi mbuga mvore gucutsa. Ndacukije mubyeyi, ndacukije Provida, mpera ikiganza umugabo wawe gato mve muri iki gitaramo, mumpera ikiganza gatoya. Maze rero hari akaririmbo Focus Providence yagena umugabo w'incutsa kaba ngo ndashima databukwe ndashima n'amabukwe ngo ariko cyane cyane ndashima uwandongoye. Arakoze umutahirane yambaje, arakoze cyane. Babyeyi beza, aka ngaka nako kagombaga gucamo, ariko nanjye nabataramiye. Iyo tuza gutinda nari gutarama bigatinda, agati gaturika kandi kakamera. Nari Nsengimana Focus wa Sebagabo ba Munyakarago ka Nyamubiba Nseko Rutambuka rwa Karerangabo ka Ruvuta rwa Bariyanga cya Gihoza cya Bujuni bwa Kagorogoro, akaba mwene Nyamukika, ndi umucaba ku mutwe.